Burya mu mibereho y'umuntu hari ibintu byinshi bitandukanye kandi bimwe byiza ibindi bibi. Ubuzima bw'umuntu ntabwo ari umuhanda ugororotse, rimwe haba harimo kumanuka, ubundi harimo kuzamuka, harimo gutambika, ubundi harimo ibintu byinshi, rimwe bitunganye cyangwa ibindi bidatunganye. Muri iki gitondo reka tuganire ku kintu kivuga ngo mbese uri hehe ugereranije n'aho wagombye kuba uri mu buzima bwawe. Urihe ugereranije n'aho wagombye kuba uri. Imana ibaha umugisha. Mbahaye ikaze rero muri cya kiganiro cyacu buri gitondo hamwe na Yesu, kandi reka mbifurize kuramba. Imana ishimwe. Mbifurize kurama, mbifurize amahirwe y'ubuzima, mbifurize kugubwa neza, kandi mbifurize kubana n'Imana. Ndakwinginze mu bintu byinshi ugira muri gahunda nyinshi zitandukanye, ye gukora akazi kenshi kandi nibyo koko, ariko nongere nkwibutse neza yuko ako kazi kakubujije kuramya Imana no guhimbaza Imana uko bukeye n'uko bwije. Ejo uzapfa n'umunini kazahagarara, abagakora baragategereje, ahubwo rimwe na rimwe hari n'igihe uba waratinze kugira ngo n'abandi babone akazi. Ndagira ngo nkwibutse rero ibyo wirukankamo byose, mubwiriza arangije byose haravuga ngo byose ni ubusa, mbonye ari nko kwiruka inyuma y'umuyaga. Bijya bibaho rero ko umuntu yirukanka inyuma y'umuyaga, ariko kandi ntabwo bawushyikira kuko umuyaga ni umuyaga. Imana idufashe cyane. Ndakwibutsa rero inshingano zawe uri mu isi ko ari zo kubaha Imana no kuyiramya no kuyihimbaza mu bibaho byose. Ujye ushimira Uwiteka Imana yaremye ijuru n'isi. Nubona ngo ubuze umwanya wo kuramya Imana, uzamenye ko ari rwo rupfu rwawe. Umuhanga w'umunyarwanda niwe wavuze ngo iyo imbwa ijya gupfa bayipfunda amazuru cyangwa bayipfuka amazuru. Hanyuma kugira ngo ntihumurirwe, kuko nibwo buzima bwayo bwa buri munsi. Rero ndagira ngo nkwibutse ko nawe nujya gupfa, iyo ujya gupfa mu buryo bw'umwuka ndetse n'ubw'umubiri, ubura umwanya wo kuramya iyaguhaye ubuzima, ubura umwanya wo kuramya iyaguhaye ubugingo, ubura umwanya wo kuramya iyaguhaye ako kazi urimo wirukankamo, cyangwa se iyo mibereho yawe, cyangwa se ubwo buzima bwawe bwa buri munsi. Iki gitondo ndakwifuriza ko kwiyubuka. Ntabwo urimo wiyibuka gusa, kuko kuramya Imana ni inyungu zawe bwite, guhimbaza Imana no kwihesha icyubahiro. Rero aho ukeneye kubona umwanya, ukeneye kubona umwanya wo gushima Imana, ukeneye kubona umwanya wo kuramya Imana. Iminsi yashize twarimo twiga ku gihe k'igihe hari ubuzima. Ukeneye kubukoresha neza, gukoresha igihe cyawe neza kugira ngo izina ry'Uwiteka Imana rishyirwe hejuru. Mu bintu bikomeye Imana ikwifuzaho ni ukuyiramya ukiri mu isi. Nababwiye yuko ibyo biguhugije bikubuza kuramya Imana, ejo nupfa bizakomeza, ariko woweho iherezo ryawe riri hehe? Murabizi ko umuntu ari umwuka, murabizi ko umuntu ari umwuka. Imana iri mu muntu ntiyigeze ishaka ko umuntu azapfa, kandi nkwibutse ko ari nako byagenze. Satani amaze koshya umuntu yahanwe igihano cy'urupfu mu buryo bw'umubiri, ariko kandi bamwongeraho n'urupfu rwa kabiri rwo gutandukana n'Imana iteka. Ariko urwo rupfu rwa kabiri Bibiliya itubwira neza ko n'urunyo rwabo rutazigera rubora. Rero uwo muriro ntuzazima. Abatubaha Imana batandukanye n'Imana iteka, cyangwa se wananiwe kubaha Imana no kuyiramya no gusenga Imana no kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe, hari ubuzima bw'iteka azabamo kandi bwo mu muriro. Hanyuma rero abizeye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza bakaba mu buzima bw'iteka kandi babana n'umwami wacu Yesu Kristo. Bivuga ngo umuntu ni umwuka, gupfa ntabwo bizabaho. Urupfu rwa kabiri ni uruzamutandukanya n'Imana n'iteka ryose, iteka ryose, kuko atigeze ayimenya akiri mu isi ngo atunganye ubuzima bwe. Hanyuma rero uwabimenya akiri mu isi agatunganya ubuzima bwe azabana n'Imana iteka ryose. Bose bariho, ikizadutandukanya naho tuzaba turi, umwe mu muriro undi mu ijuru. Bivuga ngo rero umuntu azakomeza kubaho. Rero nari ndimo nkwibutsa ngo gerageza ushake uburyo bwo kubana n'Imana, ushake uburyo bwo kubaha Imana. Ndabizi ufite byinshi bigoranye, ariko byose ni iby'igihe gito. Wari uzi neza yuko ubuzima dufite muri iyi si nta nubwo ari igitonyanga mu nyanja cy'ubuzima bw'iteka ryose. Ni akantu gato cyane, ariko aka kantu gato cyane niko kategura ubuzima bw'iteka ryose. Aka kantu gato cyane Imana iduhaye niko kazakubeshaho igihe cya nyuma, neza cyangwa nabi. Niyo mpamvu ugomba kwicara ugashyira ubwenge ku gihe, ukavuga se muri aka gatonyanga mu nyanja ndimo ndagakoresha nte kugira ngo nzabeho iteka ryose ndi kumwe n'umwami wanjye, cyangwa nzabeho iteka ryose ndi mu muriro? Amahitamo ni ayawe. Imana yashyize inzira ebyiri imbere yawe, ishyira inzira ebyiri zombi, imwe ifunganye indi ngari. Ubwo ati hitamo icyo ushaka. Rero
tugarutse ku ntego yacu uyu munsi iravuga ngo urihe ugereranije naho wakagombye kuba uri. Iki ni ikibazo Imana yabajije Adamu na Eva. Umunsi umwe Adamu amaze gukora icyaha hamwe na Eva, ngo bumvise imirindi y'Uwiteka. Biratubwira ngo bumva imirindi y'Uwiteka, Imana igendagenda muri ya ngobyi. Turi mu itangiriro igice cya 3:8, ngo mu mafu ya ni munsi wa mugabo n'umugore we bihisha hagati y'ibiti byo muri iyo ngobyi amaso y'Uwiteka Imana. Uwiteka Imana ahamagara uwo mugabo aramubaza ati urihe? Aramusubiza ati numvise imirindi yawe muri iyi ngobyi, ntinyishwa nuko nambaye ubusa ndihisha. Aramubaza ati ninde wakubwiye ko wambaye ubusa? Wariye kuri cya giti nakubujije kuryaho? Ikibazo dufite ni uri hehe ugereranije naho wakagombye kuba uri. Iki kibazo ntaragisubiza cyangwa tutaragisubiza twembi, reka nkubwire ngo itumanaho ni ikintu gikomeye cyane. Burya bamwe bibwira ko iyo umuntu acecetse aba atari gutumanaho, kandi burya bafite itumanaho nubwo acecetse. Abandi bakibwira yuko ibimenyetso atari itumanaho rihagije, ariko abahanga bagaragaza yuko amagambo afite 7% y'itumanaho, hanyuma ibimenyetso ukora utumanaho bikagira 38, hanyuma ijwi ukoresheje mu itumanaho naryo rikagira indi mibare. Bivuga ngo rero itumanaho ntabwo ari ikintu cyoroshye. Hano Adamu na Eva batanze itumanaho, baritanga kandi batavuze. Bumvise imirindi batuma ku Uwiteka, bamuha message, bahita bajya kwihisha. Imana rero ku itumanaho nayo irarizi, imenya icyo Adamu na Eva bayibwiye. Hanyuma ndagira ngo nkubwire ngo itumanaho ryose ririmo rirereka Imana cyangwa abantu aho uri ugereranije naho wagombye kuba uri. Yego biroroshye ko ushobora kubwira abantu ukabwira ati ngewe ndaho nagombye kuba ndi, ariko itumanaho urimo ugaragaza, urimo utanga, ushobora kuba utavuze. Dufate nk'urugero, ushobora kwinjira mu rugo wenda ufite ibyakurakaje mu kazi, ukaza uburyo warebaga bikaba itumanaho ribwira abo mu rugo ko ibintu byahindutse. Uburyo uri mu basubiza bikaba itumanaho ribwira abantu ko ibintu byahindutse. Ushobora kuba uri umuyobozi w'abakozi runaka, uko winjiye mu office, uko ugenda, uko uvuga, uburyo ukoresha amagambo yawe, bagahita bamenya ngo ntabwo ari ibisanzwe. Rero no mu buzima bwacu bwa buri munsi, ubuzima busanzwe, itumanaho dufite ririmo rirereka Imana neza cyane yuko yaho duhagaze. Ushobora kuba uhagaze aho wagombaga kuba uhagaze, nabyo ni itumanaho uri gutanga rirabyerekana. Ushobora no kuba uhagaze aho utagombaga kuba uhagaze, nabwo ugomba kuba ufite itumanaho, kuko burya ntago mu isi hajya habaho ibintu nta tumanaho ryabaye. Itumanaho ni hagati y'abantu babiri, uwohereza ubutumwa n'ubwakira, kandi bombi bagomba kugaragaza ko bari mu itumanaho. Rero hari ukuntu nyine mu buzima bwa buri munsi utekereza yuko nta muntu uzi ibyawe, ariko byanze bikunze nta kintu na kimwe kibaho nta tumanaho. Nubwo waba ucecetse, nababwiye ngo ni itumanaho. Impamvu mvuze ku itumanaho ni uburyo Adamu na Eva bakoresheje. Bamaze kurya ku giti Imana yababujije, hanyuma bumva imirindi. Iryo naryo ni irindi tumanaho y'Imana irimo Imana yaragendagenze gusa itaravuga. Urumva ni itumanaho ribabwira ngo Imana igeze muri iyi ngobyi. Imirindi gusa ibaha amakuru, ibaha message. Imaze kubaha message, nabo bakoresha ibimenyetso, bahita bagenda barihisha. Nabwo baba babwiye Imana icyabaye, nabwo baba baratumitse. Rero impamvu mbabwira kuri communication cyangwa ku itumanaho, ndagira ngo nkubwire ngo birashoboka yuko ushobora kuba utarigeze wicara ngo utekereze kuri ibi bintu, ariko urimo uratanga itumanaho, urimo uravuga, kandi n'Imana irimo iragutumaho. Ishobora kuba utarimo ujya mu rusengero cyangwa se utari n'umukristo, ariko ufite message Imana irimo irakubaza ngo uri hehe ugereranije nawe wagombye kuba uri. Ushobora kuvuga ati nge ntabwo nigeze numva umuvugabutumwa bimbaza cyangwa umuntu ambwiriza ku buryo namenya nimba koko hari icyo Imana iri kunshakaho, ariko urimo ureba ibiri kuba, byaba ibimenyetso cyangwa umutimanama wawe, hari itumanaho riri kuba muri iyi minsi iwawe. Muri iki gitondo ndakwibutsa yuko ufite itumanaho ry'Imana ririmo rikubaza ngo urihe ugereranije nawe wagombye kuba uri. Ese harakwiriye cyangwa ntabwo hakwiriye? Adamu
Imana yaramubajije se Adamu urihe? Aravuga ati nakumvise reka njya kwihisha. Ibyo birabaye ahita Imana ihita imubwira ataranasubiza, yaramubwiye ati aho ntiwariye kuri cya giti nakubujije. Byonyine kujya kwihisha ni ugusiga atanze ubutumwa, nacumuye. Aramubwira ati nambaye ubusa, niyo mpamvu nakwihishe. Ese wakoze iki? Ntiwariye kuri cya giti nakubujije? Ubundi cyari cyoroheye Adamu usibye kubica ku ruhande. Byari ukuvuga ati rero Mana, numvise imirindi yawe ndakwihishe kuko nacumuye, nariye kuri cya giti wambujije. Ariko kuvuga ngo nambaye ubusa ndihishe, ni iki cyatumye wambara ubusa? Icyo ni kibi Imana ibikeneye. Ni iki cyatumye uyu munsi nimba warasenga utagisenga? Ni iki kigutera uyu munsi wa none nimba wari umupasiteri mwiza utakiri umupasiteri mwiza nka mbere? Kandi itumanaho urimo utanga riroroshye cyane. Nimba warakundaga kubyuka urugero saa 9 ugasenga, ubu ukaba urimo utanga ubutumwa bubwira Imana ngo nsigaye ndyama kugeza mu gitondo, urimo uratanga mesaje, urabwira Imana ngo aho narindi siho nkiri. Nimba warakundaga kwihana ibyaha, warakijijwe urihana ibyaha urabireka. Uyu munsi wa none ibyo wari warihanye ukaba urimo urabisubiramo, urimo uratanga mesaje ukabwira Imana, Mana aho narinde ntago ariho nkiri, naracumuye, nagiye mu byangwa n'amaso y'Imana. Ariko kandi nturimo byivugira gusa, urimo uravuga mfite intege nke, muri minsi ntibigenda, muri minsi oya. Ntago ari ikibazo cyo kwambara ubusa, icyakwambitse ubusa ubundi nicyo kibazo kigoranye. Ese ni igihe cyakwambitse ubusa? Ni igihe cyatumye utagisenga? Ni igihe cyatumye uko Imana yakuremye gushaka? Imana yari yaremye abantu ishaka kuba mu ishusho y'Imana, ariko muri iyi minsi ni igihe kigushoye mu busambanyi bungana gutyo? Ni iki cyatuma ni igiki kikwambitse ubusa? Mu yandi magambo, ni iki kigukuyeho ubwiza bw'Imana? Yaravuze ngo naje kubona nambaye ubusa. Ese ubundi mwatekereza yuko aba bantu bigeze bambara ku buryo babona ko bambaye ubusa? Yego bari bambaye, ariko se bari bambaye iki mbere yuko bacumura? Bari bambaye ubwiza bw'Imana. Ntabwo bari bambaye ubusa, bari bambaye ubwiza bw'Imana. Igihe bakoze icyaha ubwiza bw'Imana bubavaho, hanyuma rero bumaze kubavaho bisanga nyine bambaye ubusa, ya myenda yabo ibavaho, bambara ubusa bajya kwishakira uburyo bambara. Rero bijya bibaho mu buzima bw'umuntu yuko yambara ubusa mu bintu byinshi bitandukanye, igitinyiro cy'Imana kikamushiraho. Ikibazo cy'iki gitondo ni ukubaza ngo urihe bigeranije naho wakagombye kuba uri. Ntabwo ndi bubitindeho cyane, nawe urabizi aho wakagombye kuba uri, nanjye ndahazi aho nakagombye kuba uri, kuba ndi mu mikorere, mu mitekerereze, mu misengere, ku buzima cyangwa se mu mibereho yanjye ya buri munsi. Hanyuma rero igisubizo kikaba ese nambaye ubusa? Ni igiki cyanyambitse ubusa? Iyo umaze kubimenya uragaruka. Ariko nusanga uri aho wagombye kuba uri, uhimbaze Data wo mu ijuru. Nusanga muri iki gitondo uri aho wagombye kuba utari, mu murimo w'Imana uri aho wagombye, uri ahantu hatari ngombwa, mu rugo rwawe uri ahantu hatari ngombwa, mu kazi ukora uri ahantu hatari ngombwa, muri bizinesi ukora uri ahantu hatari ngombwa, mu mirimo yawe ya buri munsi uri ahantu hatari ngombwa, muri iki gitondo ubwira Imana ngo Mana ndashaka kuba ahantu hangombwa, ndashaka kubaho nagombaga kuba ndi, ndashaka kugaruka mu ngobyi yanjye ya Edeni. Erega nuko ariko Adamu na Eva turimo tubisoma, ariko abantu benshi bagiye birukanwa mu ngobyi yabo ya Edeni, aho wagombye kuba ukaba utahari, ibyishimo wagombye kuba ufite, Edeni yawe y'ibyishimo Satani akaba yarayikwambuye, Edeni yawe y'amahoro Satani akaba yarayikwambuye, Edeni yawe y'umugisha Satani akaba yarayikwambuye, Edeni yawe y'uburyo butandukanye Satani akayikwambura, Edeni yawe y'urubyaro Satani akayikwambura, Edeni yawe y'akazi Satani akayikwambura. Birashoboka yuko ku mpamvu nyinshi zitandukanye hari Edeni umuntu yagiye atakaza. Nusanga yaratakaye kubera uburangare, uyu munsi wa none ubwira Uwiteka Imana ikugarurire Edeni yawe. Nusanga yaratakaye kubera impamvu runaka, nabwo uyimenye ubwira Imana kubw'iyo mpamvu, ahari aho Imana yakugarura Edeni yawe. Senga Imana, garuka muri Edeni yawe. Yemerera icyatumye uyivamo, yemerera icyatumye ukweba, yemerera icyatumye ujya kwihisha. Hanyuma ikiri bukore, iyo utinze gatoya usoma ubona yarabaremeye imyenda. Ntiyabahabwa bwiza bw'Imana bari basanganywe, ariko baremera imyenda nibura ibakuramo ubucocero. Imana itugire neza cyane. Rero ikibazo ni ese uri hehe ugereranije nawe wagombye kuba uri uyu munsi wa none? Mu murimo w'Imana, mu kazi ukora, muri gahunda zitandukanye, navuze ati henshi. Ubwo rero ni wewe wenyine uri bwigire inama ukavuga ati nagombye kuba ndaha kandi ngomba kuhagaruka. Icyanyambitse ubusa ni iki? Icyatumye mpunga aha hantu ni iki? Cyangwa icyatumye
gusohoka muri egene yanjye ni iki ngiki, ngomba kugikuraho muri icyo gitondo. Izina ry'Uwiteka Imana rigahabwa icyubahiro. Imana iguhe umugisha, wakoze cyane kandi ugubwe neza. Shalom shalom.